Yes, nk'ibisanzwe nongeye kuguha ikaze wowe ukurikiye Nzovu 250, nkubwira yuko ngewe uri kuguha ikaze banyita Musa. Imbere ya kamera urahabona abasore babiri harimo, ariko ngira ngo umwe ni umupapa, baraza kutwibwira. Munyemerere rero nangire mbaha ikaze muri kino kiganiro. Aya, ubundi ikintu cyitwa iyo bavuze umupapa, nyine bahita nabo babibona. Ubundi nta mumotari ujya uba umupapa. Njye ni njye mupapa rata bari kubabwira. Yewe nitwa Papa Baraka, nkitwa amazina yanjye, noneho nkitwa Munyaneza Gilbert n'andi n'andi n'andi. Yose. We bakwita nde? Okay, njye amazina yanjye Nizerimana Boringo, wari umurimo w'umumotari. Ya ndirimbo ya Boringo. Ariko akora uburimo bw'umumotari. Okay, kamvuga Ufite abana umwuga. se? Oya, nta mwana, ndacyari umusore. Ari ahantu umusore bavuga yuko ni ingaragu itigaragura mu byaha. Oya, ni ingaramakirambi. Oya, ntabwo ndi ingaramakirambi. Oya. Si ingaramakirambi, ubwo ni ukuvuga ngo Nyine ni uri ingaramaki, ese wari Ni washaka? ingaragu itigaragura mu byaha, niko babivuga. Yego, rata. Nta bindi. Uze kubona yiyogoshesheje kuriya yakagize nk'abaporoso ngo ugire ngo arakijijwe. Icyo kintu cyo tubanze utaza kuvuga ngo ni iki, ni ingaragu itigaragura Ni ingaragu itigaragura mu byaha. Mu byaha cyangwa mu byana? Oya, mu byaha. Oya. Ariko iyi nyogosho nize kugushuka, iyi ngiyi tuyiziho abadeperi, ba bantu bakijijwe. Ariko hari n'abo tujya ducakirana mu ma saa 9 z'ijoro. Aha oya, icyiza arahari, wamuha akivuga nyine, biroroshye. Ese warakijijwe muri make? Ya, gusa ntabwo njye nkijijwe wenda ku rwego ruri Byana arabishwanya gusa, fata hano rata. Oya, nanone Nta mumotari. Buretse Oya, buretse kuvanga ibintu. Wimvanga rwose. Nyine vuga. Yego, benshi bavuga ko abamotari rwose barya ibyana pe, sibyo? No muri comment bazatubwira. Ariko ntabwo ari twese. Ese ubona biterwa n'iki? Wasanga moto iba yabashyuhije nyine baka Ariko ikibazo mfite, ngo hariya ngo imbere ngo muba mwashyize ngo gahunda, ngo hari ukuntu ngo buriya ngo umumotari ngo ajya kuyivaho rwose byanze, ngo niyo mpamvu muri abakiriya bamwe ngo muri abakiriya ba bantu bacu. Oya. We nkawe noneho ubizobereyemo, tubwize ukuri, ca n'impaka, wenda abantu batazaba bavuga ngo ni umubiri, ni ibiki n'ibiki. Wa mungana, umuntu utwara moto, kubera iki iryo kosa rikunda kugaragara? Ni ukuvuga ngo umuntu utwara moto, ubundi ikintu nk'icyo ngicyo ubundi kiba gisanzwe kinamurimo. Ntabwo aba ari ikintu kiba gitewe na moto cyangwa se moto yamushyuhije. Ubwiwe kiba kimurimo, kiba gisanzwe kimurimo. Ahubwo wenda aho aba ageze, reka tuvuge ko aba afite ubushobozi noneho cyangwa se bwo kuba afite ubwo buceri bwo kuba yarya ibyo byana cyangwa se abo bana cyangwa se ba bandi tuzi tu, aba yabonye noneho bwa bushobozi. Musagere kamite mubaze. Aha. Abamotari mupfana iki na capati n'ibishyimbo? Ni irihe sano riri hagati aho? Umva mubwire, capati n'ibishyimbo, Yego. iyo ubifashe mu gitondo, umva, oya, wiseka, iyo ufashe capati n'ibishyimbo mu gitondo, ni ibigufata mu nda, urumva? Umva se, oya, wimvanga. Ndi kukumva. Mu buryo bwo kugira ngo ukore akazi kawe utongeye gusonza vuba, sibyo? Yego. Ibyo rero ni ibiza rero bikakunganira ku gifu cyawe, bikagufata mu gifu, bikagufasha kutongera gusonza nyine vuba vuba. Si uko tubirya ngo wenda ngo hari ikindi wenda biri butumarire cyangwa se hari intungamubiri zindi turi bukuremo, ntazo. None se mu by'ukuri ni uko amafaranga aba yabuze, cyangwa se kubera iki mujya kurya utwo tuntu twa makeya? Oya, si uko amafaranga aba yabuze, amafaranga aba ahari ku mumotari. Ahubwo ni ubugona. Oya, ntabwo twabyita Ntari ubugona. Ntabwo yakugurira moto, ntabwo wagura ari nimwe buri kanya mamu de pasi. Ahubwo mumbarizo uwo mu Byereka papa nongere wacu. mubaze ikindi kibazo. Abamotari mukura he confidence? Ko muba mutwaye ikinyabiziga kigira amapine abiri, mukurahe confidence yo guca hagati ya Actros na bya bindi bikururana? Izo confidence muzikurahe zo gucamo hariya hagati? Motari rero, moto dutwara cyangwa se ibyo Ariko utubwire nimba harimo n'ikiyobyabwenge mukoresha nacyo kitubwire, kuko ntabwo numva ukuntu waca hagati ya Actros ukayidepasa, bro. Biba byatewe n'iki? Iriya confidence muyikura? Natubwire Ni kabisa. ukuvuga ngo urareba ubundi ikintu kuri iyo umaze kukimenyera rwose, hari aho bigera ugasa n'uwagiciye amazi cyangwa se wagisuzugura, ariko Ugaca amazi urupfu. Oya, buretse se. Ntabwo wenda ari uguca amazi urupfu, ariko nanone uba usa nkaho wirengagije yuko ushobora guhura n'urupfu. Sibyo? Ni ukuvuga ngo rero iyo tunyura hagati ya Actros n'indi hagati na hagati, iyo twabonyemo uwo mwanya, bitewe n'uko tuba tuzi ko moto yacu nitwagiserera turi bugire ute, turi buyirenge rwose, turatambuka. Ikibi ni kwa kuyidepasa iyo ubwayo iri kukurusha umuvuduko. Iyo ubonye yakurushije umuvuduko, wowe urayihorera. None se kankwibariza, iyo ubonye nk'umumotari, hari impanuka wigeze ubona gutyo uyibona amaso yawe utwaye? Sha, iyo narayibonye. Aha, nk'iyo Iteye ite? Yari iteye ite iyo mpanuka? Ni ukuvuga ngo hari umushoferi wari utwaye imodoka. Urareba motari, yego, nk'uko tubivuze byo kwihuta cyangwa se kwirukanka, motari iyo yirukanse cyane kugira ngo afate feri biragorana, kuko iyo ayifashe ahita agwa bitewe n'umuvuduko afite. Ni ukuvuga ngo umushoferi w'imodoka yari gusa n'uwinjira mu kindi gisate, ariko bitewe n'umuvuduko motari yari afite, yaje yirukanka guhagarara biranga, birangira yamwinjiye, ahita amusakura nyine. Ese ukibona impanuka nk'iyo ngiyo wahise utekereza iki ako kanya wowe ubwawe, cyangwa wabyakiriye ute wowe? Ni ukuvuga ngo ako kanya ukuntu ngomba guhita mbyakira, njye byanteye ubwoba, urumva? Ariko burya ni by'akanya gatoya. Bihita bishira. Bihita birangira, ahubwo mpita mera nk'utigeze unabibona. Iyo nanjye nongeye kwicara kuri moto nkagisirira nkagenda, birarangira mba nabyibagiwe. Mu rugo iwanyu ni hehe? Nanjye ndi umwana w'umushinge, mvukira usa. Yes. Hari ibintu byanyu, hari ibintu byanyu bitatu. Bitatu bakunda. Nibyo Yabitubwiye. cyangwa si byo? Nibyo cyangwa si byo? Barababeshya. Ikintu ugiye gukora ni uko ugomba kubimbaza cyangwa se ukabimbwira nkawe. Hari ukurongora, hari inyama, sibyo? Yego. Icya gatatu ko nyibagiwe? Cya gatatu ni igiki? Nta kitubwire. Icya gatatu ni ugukora. Oya. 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 Bano Uretse bantu ubwo bibaye bano bantu Buretse, uzakunda amafaranga udakora se? Aha. Uzakunda amafaranga udakora? Urayakunda nyine. Kutisi ntuse ubwo ukunda amafaranga udakora gute, utazi kuyakorera? Abantu b'i Rusizi rero, ibyo bintu koko nibyo? Koko ni ibyanyu? Ah, Ngo gusa ahantu ngo inyama, ngo nubwo yaba ari iteye itapfa kuba ari inyama. Barayirya. Nibyo cyangwa si byo? Aha, abantu b'i Rusizi muri comment bazatwandikire. Bazatwandikira. Badusubize. Ikindi ngo na dawa ngo irakora. Oya, uretse kurenga imbibi z'umurongo turiho, tukiri aho ngaho, njyewe reka nibarize motari. Sibyo? Nongera kuguha ikaze wowe ukomeje kudukurikirana. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, ibuka gukanda subscribe, like, comment na share ku nshuti zawe. Yes, dukomeza mu kiganiro, nshaka ko utubwira muri make urugendo rwawe rw'ubuzima. Ese wisanze gute uri umumotari? Wagize icyo gitekerezo gute? Ese ni iki cyagufashije mu kugera ku rwego ugezeho ubu? Muri make ugiye kutubwira urugendo rwawe kugeza ubu ngubu none. Gifate, nta kibazo. Kahise ko byivanze. Cyangwa uba ukuyemo volume. Yayikuramo rero. Nibyo bintu byo njya mvuga. Nk'ubu telefone ye yose yaracitse yose. Skin yose yajemo imikoki yagize Oya, gutya. Oya, oya. Ibyo ntabwo birimo, Gilbert. Reka. Noneho ngereka nigirire ikintu kindi mbaza. Ngerega abamotari, nge ni abantu banjye, reka mbaze: nimero utanga ikubaruyeho cyangwa ibaruye ku mukobwa? Oya, nimero ntanga ubundi oya, mbaruyeho. Oya, ibaruye Iryo banga se urarizi? Rituma abamotari batanga nimero zitababaruyeho se? Igitsina gore byongereho. Oya, wenda ntabwo nabasha kurisobanukirwa neza, ariko wasanga baba bari gukora bya bindi twita ubwizigame, hari Bakizigama. kwa kohereza amafaranga kuri nimero runaka wenda y'umugore. Hari n'ubwo usanga wenda, reka tuvuge niba mushiki wiwe, ariko akaba atayifite ku mufuka we cyangwa se muri telefone ye. Birumvikana. Kuko hari igihe rwose. ukora akazi gutyo nk'abamotari, sibyo? Hari ukuntu nyine dukora akazi, nubwo wenda atari twese, wenda ugatangira kuri MoMo yawe hariho 0, sibyo? Ibyo bintu rero hari abo bitera courage mu kimotari yo kuba bakora nyine ayo masaha kugira ngo hagire ikintu cyiza kuri MoMo yabo, sibyo? Kuko gutangira kuri 0 biba bisa nkaho biri kuvunana nyine tu. Nyine uzi gukora akazi, nyine wareba kuri MoMo yawe hariho 0, uba wumva nyine bitarimo neza. Ariko iyo hamaze kugeraho ikintu, wumva utangiye kugira Umusubije courage. nk'umuntu nyine utashakaga ko akubaza ibintu byinshi, kuko ndabigura yuko Ibyo nta bikwiye gisubizo ntabwo nta akuyemo muri ibyo na bintu. gito. Oya, okay. Tukiri mu kiganiro basi, mfasha, ni nayo ntego ubu turiho. Ese tubwire muri make urugendo rwo kugira ngo ugere aho ugeze ubu nyine, byaje gute kugira ngo utekereze kuba wajya mu.